Darko Peric, abantu benshi bamuzi nka Helsinki, yavukiye i Kladovo ku ya 25 Werurwe umwaka w'1977, avukira mu gihugu cya Serbia. Abantu benshi bamuzi nka Helsinki muri La Casa de Papel. Yagaragaje ko ashaka kuzakina filime akiri umwana muto. Byatumye ku myaka y'6 gusa umuririmbyi wo muri Cuba yamutumiye kuri stage, yamutumiraga kuririmba Guantanamera. Ako kanya kamuteye imbaraga, bituma ajya ahora akina mu ikinamico zakinwaga mu ishuri. Mu mwaka w'1991, igihe intambara ya Yugoslav War yatangiraga, inzozi ze zo kujya mu ishuri rya animation muri Zagreb zarangiritse. Aho ngaho yitakarije icyizere, abona ko inzozi yari afite zitagishobotse. Ababyeyi be nabo babisubije rudubi, aho bahise bamuhitiramo kujya kwiga ibintu by'ubuganga. Bifuza ko umwana wabo yazaba umuganga ukomeye. Yoherejwe mu ishuri ry'amatungo Bucharest muri Romania. Aho niho yakomeje kurwana ku ntego ze. Icyawe ntaho kijya. Yakomeje kurwana, atangira no gukina mu dukinamico dutoya twakinwaga aho ku ishuri. Muri icyo gihe yakomeje kwiga kuvura no gukina amafilime agiye atandukanye. Helsinki yashyizwe muri filime ye ya mbere mu gihugu cya Espagne, muri série yitwa Crematorio ya Canal Plus mu mwaka w'2010. Mu mwaka w'2015 yakinnye Umunsi Utangaje, Perfect Day. Mu mwaka w'2016 yajugunywe muri Atresmedia, yasohoye urukurikirane Plastic Mal de Plástico, aho yakinnye na Oso, umugizi wa nabi muri Ukraine akaba n'umugome ukomeye muri iyi série. Helsinki azwi cyane ko yagize uruhare muri filimi y'uruhererekane yakunzwe La Casa de Papel cyangwa Money Heist, aho uruhare rwe rwagaragaye nka Helsinki. Uyu mugabo ntabwo asanzwe, kuko yagize uruhare muri iyi série, byatumye akundwa n'abantu benshi benshi batari bake batagira ingano. Ibinyamakuru bikomeye byemeza ko uno mugabo ari mu bantu bafashije ino série gukundwa n'abantu benshi batari bake. Si ibyo gusa kandi, iyi filime yamushyize ku rundi rwego. Yayoboye ama série menshi, byatumye ahabwa Emmy Award mu mwaka wa 2018. Hamagara Gustave. Wakoze kureba iki kiganiro. Mwibutse ko tugenda tuvuga ku basore b'abakinnyi filime muba mwakunze. Niba wumva kuri interested ko twajya tubana, icyo ngusaba ntabwo kigoye. Niba bitakugoye, kanda aho hantu handitse subscribe, ufungure inzogera kugira ngo tujye tubana ku biganiro tubagezeho umunsi ku wundi. Ciao ciao.